abavugabutumwa beza n'abaririmba n'abagira bati ni ukugira ngo bidufashe igitondo kimwe tuzisanga mu gitaramo barya bose badusize bahagaze aha bagahamya imana bakavuga imbaraga z'imana umwanditsi w'abaheburayo aravuga ngo abo bose bapfuye bakize batarahabwa ibyasezeranye ngo bagendaga bavuga ko ari abashyitsi n'abimukira mu isi ngo bakina hanze bishimye bakavuga ngo ninde ujya kuragira intama batese hari uwundi se Dawidi buri gihe bakamwigizayo ariko kumwohereza ku musozi amina nagize umugisha imana ingirira neza kuri iyo misozi Dawidi yaragiriyeho nyigeraho ariko reka mbabwire tujya turi imindirimbo ariko hari utundu tumwe dukunda kunzamo kakashije kajya mu gihugu ubu butaka ya pasika imana izagufasha ugeyo ariko si ubukuvuye noho niho twagushobora cyakora amakuru watubwiye umva reka nkubwire nanjye ukuntu byagenze rero utagira ngo wenda n'amafaranga menshi nari mfite narabisengeye gusa ahasigaye umunsi umwe numva umutima urambwiye ngo se urasaba kujya hanze Aïlose, moins dans la cafre des égines, conseiller des pros, visite des corps. Amarembo ni yugururwa. Amarembo ni yugururwa. Bebuka! Irembo ryera TV. Irembo ryera TV. Pakaro aliponi onyesha Chetani na vyo chua kujigeuza Kama malaika yule wanu Mejigeuza mekuwa rangi nyingi Mejiingiza kwa siri kanisani Watu wa Mungu wao bila kujua Hata wameanza kumuabudu Waraka wa Yohana yule wa kwanza we Sura ya tatu mstari wa nane Azitendaye dhambi ni wa shetani Ye alizitenda tokea Azitendaye dhambi ni wa shetani yeye alizitenda tokea mwanzo Samueli wa mbere ibice 21 umurongo wa 9 igitabo cya Samueli wa mbere ibice 21 umurongo wa 9 n'uwa 10 Samweli wa mbere 21 umurongo wa 9 n'uwa 10 maze Dawidi abaza Ahimeleki ati mbese nta cumu wagira hano cyangwa inkota nta nkota yanjye nazanye cyangwa intwaro kuko umurimo w'umwami ari uwikubagaho Umutambyi aramusubiza ati ya nkota ya Goliyati wa Mufilisitiya wiciye mu kibaya cya Ela dore ngiyi izingiye mu mwenda inyuma ya efodi nushaka kuyijyana uyijyane kuko nta yindi iri hano keretse iyo Dawidi aravuga ati nta yuhanye nayo yimpe amen amen Tunao watu wengi makanisani Kutenda dhambi kwa usio tishio Wakikutana pamoja kuabudu Swali munijibu wana mwabudu nani Amen. Amen Ewe shetani pepulie mchafu
Nakuamuru kwa jina la Yesu. Toka ndani ya kanisa lake Mungu, wende kuzimu kachomwe moto. Hallelujah. Amen. Imani ihabwe icyubahiro. Turashimira umushumba w'itorero n'abo bakorana ubutumire. Nagerageje gutekereza ntabwo niba nabyibagiwe simbiza, ariko mperuka hano mu kwa 12 tubura iminsi 15-16 ngo turangize umwaka. None wa mwaka twari dutegereje wari uduteye ubwoba wararangiye, none ugiye kurangira nawo. Amen. Mushumba rero Imana ibahumugisha. Ubutumire bwari imbere, hagenda haza izindi gahunda bihurirana n'ibindi, ariko turashimira Imana ko muri iki gihe hari igihe umuntu agutumira wamubwira ko ufite impamvu, ikaba impamvu yo kutazongera kugutumira, ariko mwe mwarihanganye mukomeza kudutumira. Imana ibahumugisha cyane. Calvary ndatekereza ko imaze kuba ingobyi ihekeye amatorero menshi, irerera amatorero menshi. Turashimira Imana rero ko by'umwihariko nanjye ndashimira Imana ko mu bagomba kugaburira abarererwa hano nanjye Imana yanyizeye. Nanjye Imana yanyizeye igatekereza ko hari icyo namarira abandi. Ninjiye hano muvuga butumwa arimo avuga ibintu byiza byo kwinjira muri Yesu neza, ukakira agakiza, ukakira Yesu nk'umwami n'umukiza, ugatunga Yesu utari uw'i Nazareti, ugatunga Yesu utari uwo ku mashusho, ugatunga Yesu utaragumye ku musaraba, ugatunga Yesu wavutse agafa akazuka akabazagaruka. Amen. Abari bahari mwabyumvise. Hanyuma umuvuga butumwa urangije gufata icyemezo, icyo kintu cyananiye abantu benshi. Nanjye reka nongereho ijambo rero kugira ngo igitaramo kiryohe, kijya kiryoha cyane iyo abantu bagira vuba vuba. Ntutindane ijambo waririmba, ntutindeyo ukareka abandi nabo bakaririmba, baguha ijambo ukagira vuba, kuko iyo umuriro watse gutya abantu bose baba bashaka kuvuga. Amen. Hallelujah. Mwihangane rero, ndumva ntabwo nza kongera gushitura cyane ngo mvuge ngo nimuvuge amina, muzamure mugire mute. Umuntu wizanye witegeye uzajya ugera hano dukomeze tugukoreshe, kandi waje wenyine. Hallelujah. Iminota bampaye ni myinshi, ntabwo ndi buyikoreshe kugira ngo n'abandi bavuge n'umushumba ntaravuga. Abashyitsi bavuye muri Kenya babyimye gusa ntibararirimba, nabo baze kuririmba. Uyu mugabo njya mubona kuri YouTube, iminsi yanjye ntizatsufusa, siweze iminsi yanjye ntizafusa, ariko yananutsemo ka uwo nabonaga yarabyibushye cyane kandi agiye kuba nk'inzoga ni kamera. Hallelujah. Unyujijemo amaso urabona 90 ni urubyiruko, ni abantu batoya, kandi niyo mahirwe y'ejo hazaza, niyo mahirwe y'itorero, na mahirwe y'igihugu, na mahirwe y'imiryango. Rero ndagira ngo ijambo mfite muri uyu mwanya nanjye ngiye kongera kuyandi yavuzwe. Hallelujah. Ni ijambo rivuga ngo subirana intwaro yawe ya kera, wongere subirana intwaro yawe wigeze kuyikoresha uratsinda ngo uyikoreshe uranesha, ariko ngo ugeze hagati uburaho yagiye. Uyu munsi nje kuyikugarurira.
nje kukubwira ngo yantwa. Hey, hallelujah. Iyo ntwaro waherutse uyikoresha wahoraga wibaza yankota Dawidi yikishije Goliyati waruza hiba ngira ngo wenda n'uyu munsi uyibonye. Dawidi amaze kuyikisha Goliyati ndaza kuyivugaho, ariko ndashaka kugira ngo mbwire umuntu, hari igihe wigeze uhagarara urarwana ubona uratsinze, nyuma warwana ukabona ntibizi. Ariko ndashaka kukubwira ngo uyu munsi mu masengesho wakoze, mu ntambwe wateye uza gutarama, waje gufata ya ntwaro yawe ya kera ngo usubire ku rugamba, nutaha uneshe, nihura n'abantu bakakugerageza ubatsinde, nuhura n'amagambo uyatsinde, nuhura n'ubwoba ubukubite hasi ubutsi. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Sasa hari gihe sindamenya niba ari ikibazo, njya mbyita ikibazo ariko ni igisubizo. Aha naringeze rero indirimbo zirisutse numva ziraje, noneho rero naririmba ngatakaza ibyo naringiye kuvuga. Mana ya Amina, muraza kwihangana, ariko mbonye na mugenzi wanjye ariko ameze uretse yuko atigeze asaba uruhushya. Ubundi abamama nk'aba ngaba kera basaza batarakizwa bavugaga ko ari ugushira isoni, none nyapasika ahagaze imbere y'abagabo n'abagore ni ibigaragaza ko yafashe icyemezo. Abagore muri aha rero mutarafata icyemezo, dore abandi baragifashe bavuye hasi. Bena barefu. Amen. Hallelujah. Ejo bundi mu cyumweru cyashize twakoze igitaramo nijoro, ubanza rimwe mbibwiye ba mbere nta bandi ndabibwira kuko byaje ari ibanga, none ndarimenye niko gabiza bigenda hano ku gatuti, abantu benshi basigaye batinya kutubwira ngo nimubwira arabibwirize, muzabona aho batabwirize, nimushaka muze mutubwira. Turatarama ngo dutarame, numva ijuru riramanutse, numva riraje riramanuka mu mutwe, riramanuka no ku birenge. Niho natekereje iri jambo, mu mwuka arambwira ngo ongera wambara imbaraga za subira mu mbaraga za. Amina. Twarimo turirimba mu gicuku saa kumi saa cyenda bujya gucya, turimo tuvuga ngo amarembo niyugururwa, amarembo niyugururwa, mbega umunezero tuzabona. Amarembo niyugururwa. Hallelujah! Yes. Ahí lo sé. Mwanda la cafre de Zegine. Conseil de pro. Visite de cor. Amarembo niyugururwa. Amarembo niyugururwa. Mbega umunezero tuzabona. Mbega, mbega, mbega. Amarembo. Amarembo. Hanyuma haza hamanuka urutonde rw'abakozi b'Imana batashye. Nibuka ibitaramo twataramanye, abo twari kumwe bumvaga ndi kuvuga amazina. Tuzabona bukuru wataramiye Imana. Amarembo niyugururwa. Tuzabona abakozi b'Imana mu ijuru. Sailo Melange,
Fangi la cabre de Zofi. Assistance de cor. Bamwe magende inyamata tuzabona gasore watarami wakoreye imana amarembo niyugururwa we tuzabona bakozi b'imana mu ijuru bamwe bagende ni kigali haleluya tuzabona kamburishi umukozi w'imana we amarembo Tuzabona mukemanyi wakorera imana Tuzabona wahirose Tuzabona bakozi b'imana mu ijuru bamwe bagendeye ni Kampala Tuzabona kabuye wakozi b'imana Amarembo, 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 Begumune, hallelujah. Tusahawo nega, amarembo. We saro lolo saina o. Mende la fisango laki. Amgeba chende yikavera. Sambre de fi. Tusavo nakashaje wakore. Yakorera gimana neza. Amaremba saba yuguruwe Tuone Mariamu Ka Anuya Ganesa Volime de sa impresión Amarembo Conseyer de profetica Tuone Gafirita Wataramima Gemer de no famina de Amarembo Bamwe bagendeye mu minembwe Tuzabona ndaruhutse wataramye imana amarembo reka mbabwire ibi byose mubona insengero nziza bavuga butumwa besa n'abaririmba n'abagira bati nukugira ngo bidufashe igitondo kimwe tuzisanga mu gitaramo barya bose badusize bahagaza bagahamya imana bakavuga imbaraga z'imana umwanditsi w'abaheburayo aravuga ngo abo bose bapfuye bakize batarahabwa ibyasezeranye ngo bagendaga bavuga ko ari abashyitsi n'abimukira mu isi ngo abavuga batyo ngo baba bashaka gakondo irusha icyo gihugu kuba kiza ngo nicyo gituma n'Imana idakorwa n'isoni zo kwitwa Imana ya kandi ngo nta kirakora tutarahagera yego haleluya haleluya Ayi tuzaririmba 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 mana we tuzaririmba twese urufaya tuzaririmba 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 mana we tuzaririmba bizabane sheshe tuzaririmba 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 ayi we tuzaririmba twese urufaya Tuzaririmba, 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 tuzaririmba. Shaino bre avise de guerriere se no. Abo bo se barize kwizera kwabo. Mbabona nashuru kumbuzi. Abo bo se barize kwizera kwabo. Mbabona nashuru kumbuzi. Tuzaririmba,
Wagi chambre des offines est là. C'est pas l'homme. Wangi la Samar connaît Fedezi. Nita Ingia. Angola. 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 Sifa Moyoni. Nita Ingia. Washa. Nita Sema. Nita Sema. Nisi Kujema. Waname. Ifanya. Nita Furai. Kufika. Ajime souffre de guerrier. Oh, hallelujah. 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 Quand vous m'avez dit, hallelujah. Hallelujah. Eh, m'a dit, mouche gâteau. Hallelujah. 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 Macao ya milele, Macao mazuri ya ajabu, tutafurahia, tutashangilia, tuishi milele na Bwana. Macao mama umwe abantu bataramyagejeje mu gicuku yanezerewe abwira abandi ngo arumva umunezero yagize ngo yavuge igiswahili baramubwira bati tuguhaye uburenganzira ukivuge arababwira ngo tunafurahe amina kubera iyo bizaga kuba nka mbere ubu twari kwinjira mu mwuka tukagaza nijoro ariko kubera kubwiriza muri iki kinyejana bavuga bati yari yasomye ijambo ryiza ariko sinzi ukuntu atozwemo ijambo Hallelujah! Hallelujah! Amaboko yawe urumva ari mazima ushobora kuyazamura bikemera jina la Bwana libariki hallelujah hallelujah tira bati pese la je libe be pepe la ma sofe narito bona vera bazamurwa bava muri isiwe bajenda ga Bavuga bati Batura beho wasiwe Batura beho wasiwe Batura beho Batura beho Batura beho Batura beho Batura beho Batura beho Hallelujah Yeah.
Waje sambre de fizé. Tarwi kaso asofe de zonche. Wari sike te pe ya boma. Wa, wa ima osa vange langa irtafo. Utukuzwe, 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 utukuzwe baba. Utukuzwe. Utukuzwe, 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 utukuzwe baba. Utukuzwe. Amen. Cher Medevi. Ariko. Ahananiza tumeze gutya. Abantu bamwe basize muri stock nta kintu. Abantu kwezi kurangiye batazaho bazayakura. Tukanezerwa gutya dufite. Dufite aya mahwa yose. Bizamera bite mwishuru tubo nyuburangabwe nukuri tuzaneze kwacane tubonye ubwiza bwe budashira. Haleluya, haleluya, haleluya. Tutaiona fura Dawidi abaza umwami abaza umutambyi witwa Ahimeleki. Aho aramubaza ngo ntacumu ntacumu wogira hano ngumbe nitwaze kuko urugendo mfite naje nihuse naje bintunguye nta ntwaro nazanye. Dawidi kubera ko yarasi ko agira abanzi benshi yakundaga kugendana intwaro. Hari zaburi zimwe uzasanga yaranditse aravuga ngo data na mama nubwo bandeka ngo Imana yizandarura. Yarazi ko igihe kimwe papa na mama bamwanga ntabwo ari ukumwanga ko kubugome ariko babaga bari mu gitaramo n'abakuru be bakina hanze bishimye bakavuga ngo ninde ujya kuragira intama batese hari uwundi se Dawidi buri gihe bakamwigizayo ariko kumwohereza ku musozi. Amen. Nagize umugisha Imana ingirira neza kuri iyo misozi Dawidi yaragiriyeho nyigeraho. Ariko reka mbabwire tuba turi imindirimbo ariko hari utundu tumwe dukunda kunzamo kakantindamo. Ibibazo byose twibaza mu mitima Imana ibifite ibisubizo ibigeragezo kibi byahozeho no muri jabi byabakurambere nyamara hagiye haboneka abagabo barinze kwizera kwabo muri byose turabe Imana ibihe byose ntabwo tukira bacu ngo twigenge twaba basima twaba dupfuye turaba nta kindi dukwiye keretse gushima. Biri wabyinshi biracyariho ibyatuma tuza imbere Imana dushima nubwo twaba tunyura mu bigeragezo hari byinshi byatuma dushima
nigeze kwibaza mu mutima navuga ngo ariko iyi bibiliya mpora mbwiriza imana yazamfashije kajya mu gihugu ubu butaka ya pasi kimana izagufasha ugeyo ariko se ubukuvuye noneho twagushobora cyakora makuru watubwiye reka nkubwire nanjye ukuntu byagenze rero utagira ngo wenda na amafaranga menshi nari mfite narabisengeye gusa ahasigaye umunsi umwe numva umutima urambwiye ngo se urasaba kujya hanze ugira passport cyo nani ifite rese pass bimwe binini by'imihondo by'intuze byakera by'ibirose nicyo nari nibitseho ubwo ngo ntako ntagize ndabyuka njya gushaka passport amen ameza atatu ntiyashize numva telefone allo ni pastor muhire tuvugana nti yego icyo ushaka kukubaza ugira passport ndayifite numva aravuze ngo wa none kwa uguteze sinangomba kuyigira se araseka toya nuko icyo ngiye kukubwira iyo nsanga utayifite byari kumba basa niki ejo mu gitondo uzaza n'agafoto kagufi na fotokopi irangamuntu ubidepose hariya hari abantu bakwemereye kujya muri Israeli hari mu mugoroba ndi haruguru y'amazu nagize umugisha mpamagara ndi ku musozi kimumbaza ibyakurikiye kiribite namwe murazumva aho ngaho aho rero nta gutekereza ngo abantu bamwe barandeba ngo nagiye kwibaza ariko wansanga ha yebaba we nihuse rero amakuru nyasimbuke siyo yanzanye umunsi wa mbere tugera muri Israeli turara muri hoteli baratubwira ngo turaye muri hoteli yitwa Solomon King Hotel King Solomon Hotel kingwiki aba abati muvuze gute muraye muri hoteli yitiriwe umwami Salomo nararyamye se wewe woryamye urumva woryamye mushombe baramugiye baturaga inka 12 bamwigisha imibare bagakura ngo se 12 bakuye mwenye hasigaye zinga aturumva nata batoya ni imibare turakwigisha imibare 12 gukuramo 4 aturugero rwumvikana uragiye inka 12 ukaburenye hasigaye zinga aturumva bose namubwira iki wowe uraye muri Israheli bwa mbere urumva waryamye sinaryamye sinicaye ngahengera abandi basinziriye ngasohoka nkajya muri koridor ntiharya ngo ni heha ndaye kwa Salomo ngahita njya mu makuru ya Salomo nkamwira nti muze ndaye iwawe kabisa nanjye ndaye iwawe imana ni igitangaza mfite impamvu yo kuririmba numva nuzuye amashimwe nukuru witeka yakoze umurimo Amina. Hallelujah. Atukuse. Muribuka ko Dawidi umunsi yaragiye kurwana na Goliath. Yego. Habaye amakuru ameza atya. Wa mukecuru yaravuze ngo icyambere ni amakuru. Abisiraheli bari babuze umuntu urwana nawe. Bamubuze pe abafilisitiya nabo bafite umuntu witeguye kurwana ariko wabuze uwo barwana
Dawudi ngo hagere bakurube nibo bamuciye intege bwa mbere. Reka nkubwire ngo nushaka gusubira mu ntwaro zawe za kera, ibizakurwanya ni ibiri hafi, ni mu rugo, ni mu mutima, ariko uzahagarara wongere ufata intwaro yawe. Haleluya. Atukuze. Mukuru we ngo aramubwira ngo bwa butama ubusizeye. Dawidi ngo aramubwira ngo nkugize ni ko nabazaga makuru nkugize ni ngo aragenda ngo bazana bamugeze imbere ya Sauli. Ngo aramubwira bati hano hari umwana wavuze ngo yarwanya Goliath. Ngo bamugeze imbere Sauli ngo amurebe, aravuga ati wa mwana ninde wagushutse koko? Bakubwiye amakuru ko hano baza kuhakinira. Bati ariko nge nanarwana nyamara. Numvise amakuru, numvuri amagabo amagamba tuka Israheli. Yatutse Israheli mbona muracecetse. Jewe numva sinabyihanganira. Amina. Ngo arangize Sauli ngo aramubwira ati sasa niba wumva uhagazeho niba kwambike. Ngo bamwambike igweto, bamwambike ikigofero, bamwambike ikirindi gituza n'ibindi byose ngo barabimwambika ngo gire ngo aratera intambwe arananirwa wigendera ku mihamagaro y'abandi. Tukabona abandi babyina ngo ubigane. Nibigiriza nawe ngo ujyeyo uzagwayo. Jukora gahunda yawe icyumwuka kubwiye. Haleluya! Atukuze! Ukoresha umuhamagaro wawe. Uririmbe nkawe, ukore nka. Amina? Dawidi ngo aramubwira ati ibintu mwanyambitse biraremereye kandi sinamenyereye kubirwanisha. Ngo abishyira hasi. Aramanuka ngo asohoke. Goliyati ngo aravuga ngo se mwati mwagize ubwoba none mwohereje umwana. Dawidi araceceka. Aragenda mu kagezi ngo atora amabuye. Afite umuhumetso we. Urubyiruko abenshi umuhumetso ntibawuze. Ni imigozi bashyiragaho hasi bagashyira kandi ku ruhu miremire bagira batya abazi kurinda imirima bakajya batera ibuye kure kugira ngo ryirukane inyoni n'ibikoko byaje ko. Noneho mu kanya Dawidi ngo afata umuhumetso we ngo agira atya. Noneho ngo azunguze Goliyati ngo araseka cyane. Aravuga ati se sha wasaze. Nibwo bwa mbere yarabonye umusirikare arwana atyo. Erega mu myitozo tubamo y'umwuka Goliyati ntayise. Gukoresha ufite nibikora sikujemo uyiririmbe. Oh haleluya! Nihuse rero. Goliyati ngo Dawidi ngo atere ibuye rikubita mu gihanga. Hari umugabo umwe wavuze ngo iri buye ngo niyo ribanza rikazunguruka imisozi yose ngo ryari kugenda rishaka umuntu witwa Goliyati. Biraza ngo riramukocora yikubita hasi. Iyi ntwaro rero niyo nakurikiranye rero. Goliyati ngo ayifata kigihe, Dawidi ngo afite igihanga, arayizama ngo ayifata igihanga yitwara atyo. Uwo mwanya hamanutse korasi. Abamama baza baririmba ngo uzica umufilisitiya, ngo umwami azamushingira umukobwa we ngo amuhe n'igice cy'igihugu. Goliyati ngo agwe hasi, abamama barahindura. Ako kanya hazi korasi. Bati burya Sauli ni ukucyatsa. Yishe ibihumbi ariko Dawidi yishe inzofu. Uwo mwanya iyo nkota nanjye nari narayobewe aho yagiye. Iyo nkota ngo Dawidi aragenda ariko umwami umutambyi ngo arayibika. Amina. Ayibika mu gitambaro cya efodi ngo agishyire inyuma hano. Igihe kimwe ngo Dawidi anyura ku mutambyi aravuga ati urugendo ufite naje nihuta, umwami yanyohereje sinabona inkota nitwaza. Nta cumu wagira hano ndeke kugenda imbokoboko. Abakristo muri iki gihe turimo turagenda imbokoboko. Kuragenda gusa nta gahunda, nta masezerano, nta jambo wibitseho, nta sengesho, nta y'abakozi b'Imana, nta ashaka intwaro witwaza ahanze bimeze nabi. Ngo abaze umutambyi, umutambyi ngo aramubwira ngo ngiye. Ya yindi y'umufilisitiya wicishije Goliyati, ngiye hano, nta yindi hari. Dawidi ngo arasubiza ngo nta yirutiyo yimpe. Reka nkubwire umva ya masengesho wasenze cya gihe Imana iracyayabitse munsi ya efo. Ya mirimo wakoze cya gihe babashyitsi wakiriye, ya mfubyi wafashije, wa muntu wagaburiye, Imana iracyabibitse hano. Ngiyi inkota yawe haguruka uyifate wonge wirwanishe. Inkota yawe ntaho yagiye. Ima igusubiza inkota yawe mu izina ryawe. Haleluya, haleluya. Muhaguruke dusenge Imana. Ha
aba Israheli bakaleta isanduku le agano na lulema ilili kahika mkaya kadaudi mwami Dauda tangiro kutamba leke tutambe bakuru amtatugaye yetu mutambira abikwa nini nakale mekalu lema witu uyagirwe uyikumbwe nebile mwabyoshi ndako Daudi aliagakila alikwa nini na hukutamba ilimkage akamgaya alikwa nini na hukutamba ntabwo nirirwa mvuga ngo utere intambuze hano ariko reka nkubwire ikimenyetso ugiye gukora zamura ukuboko kwawe kw'iburyo ubwire imana ngo yantwaro yanjye yayindi nicishije wa mufilisitiya yantwaro wicishije bwa bwoba yantwaro wicishije ya magambo ngiyi imana irayigushubije mana we yantwaro yanjye Kako kuno nani tuzere nyandi mundu uwanga tugaya liwanga imuka utamile lulema kubitangaza tata mkola mana tukwakiri intwaro zacu zake ya ntwaro twicishije umufilisitiya wongere uyudusubize Leriti kute papa pekotansa kayala ma bobila Ya nuharo ya Goliati twamwicishije Kutangaza data mukola Gede muleta bagala binyu na banyere binyu Batugwase tumutambire Uva Niba bitakugoye Niba bitakugoye Fata ukuboko umuntu umwegeranye umubwire ngo humura ya ntwaro yawe iracyariho Aite korte kosaka ya baba Leride pepepepelema Mana ya Israheli Imana y'imbaraga Imana yiteguye kudusubiza intwaro za kera Halariki kote kota saka ya Taira sove Turasengera umushumba kugira ngo yongere afate intwaro ya kera turasengera abapapa kugira ngo bongere bambare intwaro za kera abamama bongere basubirane intwaro zabo za kera mu izina rya Yesu Kristo amen amashikumana meshi n'impuhwe